turabakiriye ijambo ni ryanyu ijambo ni ryanyu yabeshe kuko nta miliyoni yari hari y'abatutsi ndamubwira ati se ingo magana abiri zonyine z'abatutsi zirashobora kubamo abantu miliyoni umuriyoni ingo magana abiri hamwe n'abo babyara n'ibindi n'abandi Ngeze nkubwira ko mu Rwanda nta miliyoni yari irimo y'abantu urabyumva neza ko njye sinari mu bashinzwe ibarura ry'abanyarwanda ntabyo nzi nkubwiye ko mu Rwanda nariyo nk'impunzi ntemewe neza twari tutaremerwa aho tugereye kwemerwa nibwo nagiriye Tanzania ngiye kwiga ubwo njye ntabwo nabwira ibyo mu Rwanda cyane ntabwo nari mbizi kandi burya n'abaturage bo mu giturage bamenya amabarura ibyo yavuze baba ari bake ngomba kuba nari mwabo bake rero nabwo noneho rero kumbeshyira iyi ruhindi yemwe ngo nta miliyoni yarimo njye n'uwo numvise avuga ko ngo mu Rwanda ngo harimo miliyoni zirindwi z'abaturage nicyo numvise umuntu avuga nawe nyine n'uwari urimo kubeshyuza ngo ibyo yavuze n'uwo yaravuze ngo nta miliyoni niba ari ebyiri zari zirimo avuga abasigaye uko bangana avuga ati none se niba harasigaye abantu bati none haba harapfuye abanganishye ariko njye ntabyo nabikurikije ko nta nibyo mashaka kumva ko nta gushaka kuba erega buriya muranibeshye nta gushaka kubarura abatutsi bapfuye 94 ntabwo wabimenya kubera ko ntabwo interahamwe zicaga abatutsi gusa zicaga abantu benshi batandukanye n'umututsi arumvikanaga nabo abashatse abatutsi kazi bose barafagiyaga kazaba gufitanye isano nabo no kuganira nabo no kubagira inshuti ibyo byarakwicishaga ubwo rero ye ntushyiremo ngo navuze ngo u Rwanda ngo ntabihumbi ngo rwa bafite ngo miliyoni enye gusa wapi ntumbeshyere niba wanayumvise yisubiremo yumve neza ni zingahe ni ukuvuga kuko mu Rwanda hari habuze ingo zigeze ku gihumbi z'abatutsi ko nayo nturabyemerana n'ubu urakigira umwere ahubwo ukabihirika ku bandi mwishe abantu kutavuga ngo twishe ukavuga ngo mwishe urumva utari kubyikuraho se wiseka abandi rero ko nayo ndumva ari uko nguko kuko niba utakwanza ntabwo navuga ngo niba utari interahamwe kuko mwarakoranaga bivuga ngo nawe warimo bicaga hariya nawe ukica hariya bahusha uriya nawe ukamumanyura niko byari bimeze ubwo rero ntugira bugaya mwese mwari kimwe ahubwo vuga uti twemera icyaha kuko nawe ushinja simpamya ko wababonye keretse niba ufite umeze nka ba bandi bashinja buri muhutu uwo ari we wese ibaho mu Rwanda n'ubu ngubu mwahuruje imihanda yose mugahuruza South Sudan mugahuruza Ethiopia mugahuruza Eritrea mugahuruza Tanzania mugahuruza ahantu hose mugenda mutorora na Libya muzana abarabu bwose muvanga mwari mwagira miliyoni akayumba nyamwasa wo kumva ibyo mugani wawe ngo politike ngiyo abemeni bo bazabivugira ngo politike y'imikingo buriya Rudasingwa arashobora ko kujaho hanze akavuga ibitariho kugira ngo byendabone uburyo yobona abayoboke n'ibindi bene ibyo ngibyo ariko bidafite ireme ugasanga gusa yabivuze azi ngo byenda arico byomumarira kandi ari ntanacyo byomumarira niho navuze ngo ne kuza politike ejo wakumva na Kayumba Nyamwasa bivuze ngo rwongo ngo barabiteguye kandi azi ko batabiteguye naho ibyo bindi mahamugaye namuvuga bya gisegeti reka tuzarebera ku mezi ibyiza ni uko ibyo yagiye avuga byose biba bigenda bihuka